Yezu Kristu nakuzwe. Iyi ndirimbo yitwa Umuti, tuyumve neza mu buzima bw'umuntu, cyane cyane w'umukristu. Ni ngombwa kwakira imibabaro ishushanya wa musaraba Yezu Kristu yahetse, kuko mu buzima bw'umukristu umusaraba ni ngombwa, ni umuti wa wundi udufasha gutsinda ya kamere muntu, tukabasha kubona ko ku isi nta byishimo birambye tubona, uretse kudutegurira ibyishimo bizaza. Dutege amatwi rero twumve uburyo umusaraba ari umuti. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu muti wadukijije ubwandu, uyu muti wadukijije icyaha, uyu muti waradukijije, ariko kuwunywaho biragoye. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu muti watwunze n'Imana, uyu muti wadukijije icyago, uyu muti wanywewe na Yesu, ariko kuwunywaho biragoye. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu muti nta wundi mbabwira, ni wa musaraba Yezu yahetse, ukadusubiza ubumuntu, niwe ushushanya ibibazo byacu, ariko kuwunywaho biragoye. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu musaraba Yezu yahetse, niwe ushushanya ubupfubyi bwacu, niwe ushushanya ubupfakazi bwacu, niyo nzira iduhuza n'Imana, ariko kunywaho biragoye. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu musaraba Yezu yahetse, niwe ushushanya ubukene bwacu, niwe ushushanya kwangwa n'abantu, niwe ushushanya uburwayi bwacu, niyo nzira iduhuza n'Imana, ariko kunywaho biragoye. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose. Uyu musaraba Yezu yahetse, niwe ushushanya imibabaro yacu, niwe ushushanya ibibazo byo ku isi, adusaba kubibamo dutuje, adusaba kubivamo dukunda, niwo muti w'ibibazo byacu, ariko kuwunywaho biragoye. Dore umuti w'ibibazo byanjye, dore umuti w'ibibazo byawe, dore umuti w'ibibazo by'isi yose. Dore umuti w'ubuzima bwanjye, dore umuti w'ubuzima bwawe, dore umuti w'ubuzima bw'isi yose, dore umuti w'ubuzima. Ubuzima bw'isi.